Ibi byose turabishima tubikomora ku ntore izirusha intambwe nyakubaho President wa Republika y'u Rwanda Paul Kagame tudasima kwirahira uyu munsi nubwo ataransanga hano mu murimo w'inyumbati ariko ndavuga ngo niwe wahageze kuko waje ni intumwa ye nibibango umwe yakwa President wa Republika amahirwe mwaduhaye ni menshi ibi byose turimo ni byiza byanyu turi mu biganza byanyu ikiganza cyanyu cyabazamuse twumva igicucu cyacu mu dukingira izuba mu dukingira imbeho n'ibindi mudufashe rwose abanyeshuri bavuye Burundi badashoje kwiga nabari bashoje za secondaire turakeneye za kaminuza cyo kintu turakibasabye kandi dutegereje igisubizo cyanyu kiza murakoze cyane. Byiza abakunzi b'Ikizo TV ijwi ry'umuhinzi n'umworozi nkuko bisanzwe n'ubundi tuba turi mu biganiro by'ubuhinzi n'ubworozi aho dusura abajene urubyiruko kugira ngo tubashishikarize kujya mu myuga y'ubuhinzi n'ubworozi ntago nkuko mwagiye mubidusaba ko hari proje dufite mwadusabye ko twahita twajya tubibabwira mu mpera z'umwaka ushize twababwiye ko dufite proje ndende mwagiye mudusaba ngo tujye tubibabwira tubibabwira proje ni proje yo kurengera ibidukikije ubuhinzi kwita ku buhinzi n'ubworozi ndetse no kwigisha bice muri bya biganiro dukora kurwanya igwingira ry'abana bato ubwo harimo imirire mibi igitera imirire mibi mu bana akenshi gituruka ko badafite ibyo guha abana ariko ikibazo nyamukuru gikomeye ni gituruka kuba badafite ubushobozi bw'ibiryo bihagije rero twabwiye ko dufite proje ndende yo kugira ngo tuzafashe u Rwanda natwe tube bamwe mu bagira uruhare kugira ngo tugire u Rwanda rwiza kandi u Rwanda rubasha kwihaza mu biribwa u Rwanda rubasha gukura abana mu igwingira kuko iyo umwana agiye mu igwingira bituma n'umusaruro uzamubonekaho kandi ariwe Rwanda rw'ejo uba mukeya hari byinshi rero dufite gukora kugira ngo tubashe kwigisha biciye ku biganiro dukora rero nicyo gituma twagiye tubagaragariza proje dufite nk'abakurikirana social media zacu dukoresha ari Twitter ari YouTube ari WhatsApp ari Facebook ari Instagram ndetse n'izindi uyu munsi rero haturi ni mu murima w'imyumbati nkuko muri kubireba twasuye umujene ufite ibikorwa by'ubuhinzi mu buhinzi bw'imyumbati yatubwiye ko ahinga n'ibihaza aratangira twibwira kuri mikoro z'Ikizo TV atubwira impamvu yahisemo ubuhinzi ese ubuhinzi ku mujene birashoboka abajene benshi bakunda guhinga ibihingwa harimo urusenda harimo za chia seed harimo bya bihingwa n'ubundi mu Rwanda tudakenera kuko akenshi nibyo bizana amafaranga ariko mwagiye mubibona yuko bigenda bitanga igihombo rimwe na rimwe rero ni byiza ko nabo bitabira iyi myuga atari imyuga y'abantu bakuru kuba wahinga imyumbati ikaba yamara amezi 15 iri mu murima cyangwa se umwaka wose iri mu murima utegereje rero ni byiza kugira ngo tujye dushishikariza urubyiruko rwacu ko bagomba kwitabira ibi bihingwa bitunze abanyarwanda ibihingwa ushobora kujyana mu isoko ahariho hose cyangwa no mu baturanyi bakaba babasha kukugurira rero ni byinshi tugiye kuganira aratangira twibwira kuri kamera z'Ikizo TV nitwa Didas Ngendahayo ntuye mu mudugudu wa Gasharu akagari ka Carwa umurenge wa Tumba akarere ka Huye nkabandi umwe mu rubyiruko rw'abarundi b'impunzi baba muri uyu mujyi wa Huye nageze hano mu Rwanda mu 2015 mu buzima busanzwe rero jyewe nkabasanzwe nkora ibintu by'uburimyi n'ubworozi uburimyi n'ubworozi hari urubuga rw'abarundi nkunda kubaho narwo ruba mu buhinzi iyo bavuga uburimyi njye numva bintangaje iyo bavuze uburimyi ni ukuvuga ubuhinzi n'ubworozi uburimyi n'ubworozi cyangwa se ubuhinzi n'ubworozi ni ibyo ngibyo jewe mu buzima bwanje mpinga imyumbati nkahinga n'ibihaza cyangwa ibyo twita ibihwanya mu Kirundi mu Gifaransa ni kurushe ni kuvuga ngo igituma nahisemo ibyo bihingwa bibiri ni kuvuga ngo iyi myumbati umuntu ayiteye iva hasi igakura iduga hejuru mu kirere izamuka mu kirere hanyuma ibihwanya nabyo iyo umuntu ibihaza iyo umuntu abiteye ni ibintu bifite ukuntu bikura biryamye hasi ku butaka kandi no kwera bikerera ku butaka iyo rero
ibi imyumbati irimo irakura izamuka mu kirere amababi yabanje kuzaho arahunguruka akaja hasi igihe arimo arahunguruka ayo mababi tuba twiteze yuko azoba ifumbire ya bya bihwanya kandi akanasasira hasi ku butaka hanyuma ibihaza navyo cyangwa se ibihwanya iyo birimo birakura bigenda hasi bigenda bishinga imiza aho kigeze kirekura umuzi yamizi ikagenda yinjira aho ya mababi imyumbati yagiye ahunguka no vango nibitegwa bibiri bifashanya mu mibereho yabyo iyo rero ibyo bitegwa biri gufashanya haba harimo ikizere cyuko nta bintu biri buze gupfubusa kuko amabiyumbati natimbati yonyine amabiyumbati yonguka hasi agapfubusa ariko mu gihe hasi harimo bya bihwanya biri kugenda bishinga imizi bikurura muri ya myumbati yamabye yagiye akoroka hasi haba hari ikizere yuko bya bihaza biri kugenda bibona ifumbire iturutse kuri amabiyumbati ikindi kandi imyumbati kurija mu kirere ibiri gutanga igicucu kiri buze gutwikira bya bihwanya biri hasi hanyuma bya bihwanya nabyo igihe biri kurandaranda hasi bihaza biba biri kugenda bisasira sinzi niba muri gusasira muri kucyumva biba biri kugenda bisasira imizi ya myumbati ari nayo tuzoza gusarura tugasanga imyumbati yabashije kuba minini kubera yuko yabaye ahantu izuba ritabasha kuyimenasa mu gihe iri mu butaka mbo nicyo igintu rero je naje guhitamo ikindi kandi igituma nahisemo ibyo bintu imyumbati y'umuntu yayiteye buri imyumbati birimo ibintu byinshi cyane mu myumbati rishaka gukuraho imboga amabimyumbati tuyajyamo imboga bita isombe igiti cy'umwumbati gishobora kubyara ikintu cy'umushi igiti bitumushingiriro dushingirizaho ibishyimbo igiti cy'umwumbati yo cyumye gishobora kuvamo inkwi umuntu akagicana hanyuma igiti cy'umwumbati none kandi yo cyumye kivamo imbuto umuntu ashobora guha abandi bantu bakaja gutera nimba ngo ibyo bintu byose uko igiti genda gitanga byinshi byatumye ndabihitamo kuko haba hari amahigwe menshi ntacuruza ibiti byo gutera nzocuruza imishingiriro cyangwa ncuruze inkwi iko ibintu bikora nka business nyinjiriza intunze imbeshejeho niho nkura ubushobozi bwanjye kubaho gukodesha inzu no gukodesha imirima kwimirima mpinga mu nayo mbanayikodesheje hanyuma tugaruke ukigera mu Rwanda muri 2015 ubuzima bwari bumeze gute kugira ngo uje ufate ikemezo cyo kwinjira mu buhinzi nkigera mu Rwanda muri 2015 ibintu ntibyabyoroshye na bukeya kuko jewe ndi umwe mu bantu bahunze batandukanye n'umuryango ababyeyi banje bisanze bari muri Malawi hanyuma nanje nisanga ndi mu Rwanda ntija byoroshye na bucya kuko nari wa muntu nashobora kuvuga ngo papa cyangwa mama aramfasha iki niki muri ico gihe byansabye yuko nibaza ngo niki kintu gishoboka gishobora gutuma ubuzima bwanje bwubaho kandi ntasabije cyangwa se ntabaye nk'abasore babiciye ku muhanda banywa iyo bya bwenge cyangwa se bakora ayandi mabi yose kwiba n'ibindi tudasanzwe tuyobewe icyo gihe ubuzima bwanjye navuga fondation nayitangiriye mu gishanga ahantu bahinga umuceri hepfo gato ya haturi bahita muri Duwane kubataze muri Duwane ni ku rubibi rw'akarere ka Huye na Karere ka Gisagara ni kuvuga ngo icyo gihe jewe nakora akazi ko guhinga bakanyishura amafaranga 600 ku munsi 300 ku munsi nicyo gihembo baduhimba mu nyuma amafaranga nagiye nkorera muri Duwane havuyemo ayantunga mu buzima nyine butoroshye ariko ngira n'ikindi gice nizigama gishobora kuzafasha kudevelopa ubuzima bwanje buri imbere cyangwa se gukora iterambere ry'ubuzima bwanje ahazaza aribwo naje gusanga sifite amafaranga nizigamye kubera ko nakuze mu muryango iwacu papa yari umubaji ariko mama nawe ari umuhinzi nubwo twiga mu minsi y'ibiruhuko za weekend twaba turi mu murima badutoza ukuntu duhinga hanyuma nza kwisanga nanje sigaye nkunda ibintu byo guhinga no korora no mu rugo nyine kuri umwana kuraga kura yorora dukwavu tugurube n'utundi nkutwo rero nje maze kujya hano mu Rwanda na kujya aho muri Duwane navuga ngo yari nk'amahitamo ya nyuma nicyo kintu nari nsigaranye kuko nta gishoro nari mfite imyaka 18 muri ubwo buzima bugoye ku myaka 18 wajyaga mu gishanga bakaguha akazi bo najyaga mu gishanga bakampa akazi ariko ntago byabyoroshye kuko nari mfite umwambaro umwe gusa yari ipantaro n'ishati n'udukweto nari naravanye i Burundi yari ipantaro n'ishati n'ibirato nyine bitameze neza nari naravanye i Burundi hanyuma mu kugera mu Rwanda bo bambona nk'umuntu w'umusirimu badashobora guha akazi iyo nagenda mu gishanga nkabaka akazi rimwe na rimwe hari abatinya kumpa akazi bakavuga ngo jewe ntibompa akazi sinobasha kugakora
Okay, hanyuma nyine nkabagaragaza yuko akazi ndagashoboye, utinyutse kumpa akazi nivuga ngo nakuramo ya panaro nkasigara nambaye mayo nabaga nambaye mu munsi panaro akaba ariyo mbasha gukora na ishati nkayikuramo nkasigara nkorana isengeri niyo mayo nkakorera amafaranga bakabonana n'uvindi umukozi ndabishoboye mu nyuma nyuma y'imisi mike yabaje kubona yuko nubwo mbanaje nambaye panaro cyangwa se niyo shati ntibari bakibirebaho babona yuko inza mfite gahunda yo gukora akazi hanyuma bakampa akazi nkakora. Gusa nanje kubera ko numva yuko nk'umuntu nyine nayo na numva yuko naciye ku ntebe y'ishuri kandi ntashobora guheranwa n'ubwo buzima kandi nkasanga mu gihugu ntavukiye umunsi nshobora ku kuhamaramarira cyangwa se gusiba byatumye numva ngize imbaraga nyinshi zo gukora hanyuma ikindi kirenze haho nkiri umunyeshuri nakuze ndi muri Muvuma Scout ngenda mu basukuti hari inyigisho twagiye tuhafata zitwumvisha yuko umuskuti aba ari umuntu ashobora guhindura isi abikuye mu bitekerezo byiwe cyangwa se ibyiyumviro mbo ubwo ni kuvuga ngo ngiye nakoresheje ingufu zose zishoboka kugira ngo nanjye mbashe kugaragaza yuko hari ikintu nkeneye muri cyo gihe haba harimo n'ikintu cyo kuvuga ngo urimo arandaba muri aka kanya arahava avuga yuko abarundi bose ariko bameze nge nameze nk'umuntu atiruye idarapo y'igihugu cy'u Burundi hano mu Rwanda ngerageza gukoresha ingufu nyinshi kugira ngo nibura havemo cya kintu cyo kuvuga ngo abarundi n'abantu bishaka se abantu nta kintu baba bashoboye babone ko abarundi bashobora kuba nabo hari ikindi kintu kibarimo cyo byara akamaro ikindi kintu cyaje gutuma numva ngize inspiration idasanzwe nageze muri iki gihugu nsanga abayobozi bacu batandukanye nuko twari dusanzwe tumenyereye tubaho mu bihugu byacu ni kuvuga ngo imbaraga abayobozi babasha gutera abantu babajene ni mukore ni muhangi imirimo hari ibihugu bimwe na bimwe biri muri Afrika do l'Est udashobora kubisangamo cyose Afrika y'ubuseruko hari ahantu namwe utabisanga rero iyo ugeze ahantu okay Afrika y'uburasirazuba rero kugera mu Rwanda nkasanga bavuga ngo urubyiko ni mukore tubari hafi bakadutera intege byatumye nanjye numva none ingufu ziyongereye nshira ingufu nyinshi cyane mu bintu by'uburimyi n'ubworozi ubworozi ariko mu buhinzi n'ubworozi rero ni kuvuga ngo maze gutangura gukorera amafaranga muri Duane amwe yarantunga ayandi akambashisha kubona ibyo ntabashije kubona kuko jewe nk'umuntu nari nasabye icyangombwa by'ubuhunzi ariko nkaba impunzi iri muri urbanisme ko ari impunzi zaje mu nkambi ariko akaba ni impunzi zumva zifite ubushobozi bwo kwitunga zikaba mu ngo z'abaturage mu miji okay jero na sabye cyangwa bwo kuba hano mu mujyi wa Huye numva rero nta handi hantu ngomba gukura ubushobozi cyangwa se ubundi butabazi ni muri je wenyine nkoresheje na esprit scoutisme nkuko nari narakuzwe ndabitozwa byaje kunkundira cyane ndakora ntangura nkora nyene utuntu duto duto tubayabaye ariko uko bukeye cya kintu kikabyara ikindi uko bukeye cya kintu kikabyara ikindi ntangura ndima ibiharage ubwo ni kuvuga ngo umurima natanguye kurima bwa mbere umurima naba narahinzemo ibishyimbo ubwa mbere urebye ni umurima ucashobora guterwamo mironko zirengeje zibiri ariko uyu munsi ubutaka nkondesha nkahingamo imbati n'ibihaza ni igice cya kimwe cya kabiri cya hegitare nubwo ari imirima igitandukanye ni imirima ine ariko nabashije gupima dimension z'iyo mirima ngiye gukora tutare yu surface ndimamo sanga ni kimwe cya kabiri cya hegitare umva ndumva yuko ari ntambwe nateye uretse ko nta sinumva ko araho bikwiye kurangirira muri je fiste mfite umushinga munini ko nshobora kwagukangira no kuri hegitari cyangwa na hegitari zibiri ariko gake gake ku myaka igenda itambuka ubushobozi bugenda buza ariko mwo ibyumva byatangwe muri 2015 corona virus itaraza corona imaze kuza hari mu 2020 hari ibintu nahungabanyeho cyane nsanga umuntu asubiye inyuma maze kusubira inyuma mu bintu by'ubuhinzi ariko ntago byabaye cyane bitewe nuko segiteri y'ubuhinzi rimwe na rimwe yabaga iri favori turi muri guma mu rugo abantu bamwe bakaguma mu rugo ku mirimo imwe n'imwe ariko twebwe ku buhinzi tukaguma tukarima ikintu cyaje kubamo yo habamo guma mu rugo hari nk'amasoko amwe n'amwe yatugurira ibyo twejeje atakomeje gukora tukabura ahantu tubishora
bigatuma tubicuruza ku gicuruzo kiri hasi cyane kubera yuko ya masoko atarimo arakongeramo ikibazo cy'intambara ya Ukraine n'u Burusiya ibintu bimwe na bimwe tukabura amafumbire bitewe n'uko biriya bihugu arivyo byari les graphes foncières z'amafumbire muri ibi bihugu byacu amafumbire amwe n'amakabura akaboneka ku biciro bihanitse twebwe abahinzi tudashobora no kwigondera kuko ubu tuvugana urebye ifumbire nakoresheje mu kurima ino myumbati siyo nakabaye narakoresheje nakoresheje nkeya cyane iyo nakabaye narakoresheje ariko bitewe n'ubushobozi mfite sinshobora kwicara hano ngo nzinge amaboko mvuge ngo kubera ko ntabonye ifumbire y'imva ruganda ngo sinshobora kurima ngomba gukoresha ubushobozi bwanje nkashiramo ya fumbire nkeya ishobotse kugira ngo bibe binsunika ejo shobora kugera aho nshobora kubona ya fumbire ihagije cyangwa se niyo ntambara ya Ukraine n'Uburusiya ni narangira izo rangira isanga proje yanjye y'ubuhinzi itaracitse intege igikomeje rero ni kuvuga ngo muri ubwo buhinzi bwanje narakomeje ndabukora ubu tuvugana yumva natangiye kumbwira yuko naje mu kawande nambaye ipantaro imwe birato ishati bidahindugwa iyo nabagambonye akazi nkakura ya pantaro n'ishati nkakora akazi nambaye isengeri nimayo nabanambaye mu sipantaro ariko ubu tuvugana ndi wa muntu ushobora kuvuga ngo umunsi ndambara ikoti niyo ushobora kunumira mu bukwe nkabona agakote nambara umuntu ashobora kunumira mu kirori runaka nkamusura cyangwa se yaba afite n'ikibazo runaka nanjye nkamugeraho ndi umwe mu bantu muri uyu mudugudu bafatiye runini abaturage baho kuko ari imbuto nyinshi zitandukanye tuvuze imyumbati twavuze imyumbati n'ibihaza ariko n'ibindi bintu nsanzwe nkora buriya ndima n'ibigori bira bigori beshi bazi ko bituruka mu Bugande botsamo injugu bira bigori je nagerageje kugerageza ndabitera mbona ibigori bireze nisa tuvugana abantu bacuruza injugu hano ihuye no mu mugi wa Nyanza genge ndabagemurira ibigori cyane kandi nkabona barabyishimiye iyo nayo ni ikintu nagerageje nabashije kugerageza mbona binazana amafaranga kuko nk'ubu tuvugana ikiro cyabyo kiri kugura amafaranga 1500 mu gihe ibigori bisanzwe bikugura amafaranga 600 urumva yuko umuntu wahinze ibigori bisanzwe naje nkarima biriya bigori biva mu injugu ngerageza kuba hari amafaranga runaka ashobora kumurushaho Burundi wahungiye mu Rwanda ubwo ha umutekano utarumeze neza mu Burundi akaba ari kutuganira ku rugendo rwe rw'ubuzima rw'ukuntu yisanze mu Rwanda amaze gutandukana n'ababyeyi be bagiye bahungiye muri Malawi we aza mu Rwanda ubwo hari abandi bari bari kumwe birumvikana bisa nkaho batandukanye n'ababyeyi ariko hageze n'umujeni wakomeje kwishakamo ibisubizo ndetse abasha no kubigeraho nka Didas twa rimwe twamubonye mu bigo by'ikoranabuhanga byo mu Rwanda kuko mu Rwanda mu karere ka Huye hari bigo byashyiriweho urubyiruko mu kwiga ikoranabuhanga ese mu ikoranabuhanga ho ugeze mu biki bo mu ikoranabuhanga naho byaramfashije cyane kuko tuvugana narinda aho nkoresha telefone nyine isanzwe nta kintu na kimwe nakubwira ku bintu bijyanye n'ikoranabuhanga ariko namaze kumva ko hari ayo mahirwe yuko umuntu ashobora kugenda akihugura mu ikoranabuhanga akabasha kumenya gukoresha mudasobwa ngirango tumaze kugera za internet tumaze kugera ku kigo bitadushishoze kiri mu karere ka Huye narahageze mu nyuma batubwira yuko umuntu ashobora gufungura email umuntu akaba yamwandikiraho ubutumwa cyangwa se nawe akabusubiza utuvugana nubwo na telefone nini mfite ya smartphone njya kuri email yanjye nkareba hari abantu nagiye njya kuri email nkoresheje mudasobwa ziba zihari nkafungura nkareba hari abantu nagiye mbwira email bashobora kunyandikiraho cyangwa nanjye nkabashotura nkabandikira nkasanga bampayeho ubutumwa nkabusoma nkanabusubiza narangiza nkafunga email yanjye nkongera nkataha mu rugo ese uratekereza cyangwa urateganya ko bitewe n'ikoranabuhanga riboneka mu Rwanda cyane mu rubyiruko kuko ibigo by'urubyiruko byagiye bishyirirwaho ikoranabuhanga uratekereza ko zaribyaza umusaruro ku buryo rishaka kuguhuza n'ababyeyi bawe Juste hari amakuru yo uvugana n'ababyeyi. Ibyo byamaze kuba yenda nubwo tuta isano ubwo ntavuga ngo tuvugana n'ababyeyi ariko abavandimwe banje turavugana kuri email. Ubundi kuki wahisemo guhinga iyi myumbati y'imiribwa? Imyumbati y'imiribwa tubibutse ni imyumbati ukura ugahita ujya guteka ikiro cyayo mu karere ka Huye kiri kugura amafaranga 400. Urumva ni imyumbati umuntu akura ko kanya ahita atonora ashyira ku bishyimbo cyangwa ateka togosa murayizi mu maresitora mu mahoteli kuki Didas wahisemo guhinga imyumbati y'imiribwa igituma nahisemo guhinga imyumbati y'imiribwa cyangwa se iyo twita imiryohe mu Kirundi
Embo jewe ndi umwe mu bantu bagiye bahugurwa ku bintu bijyanye no guhanga imirimo cyane cyane biturutse ku bafatanyabikorwa b'umuryango wita Imonzi HCR. Hari ikigo bita Maison Shalom International cyaraduhuguye cyane ku bintu bijyanye no guhanga imirimo. Batwereka uburyo cy'umuntu ashobora gukoresha akoresha gukora business akoresheje igishoro gike kandi cyagishoro kikaba cyabasha kumugeza no kugishoro kiri hejuru cyane. Rero naje gukora icyo nakwita comparaison mu rurimi rw'Igifaransa sinzi mu Kinyarwanda ko nabi oyes igereranya. Ndeba umuntu yarimye umwumbati urura cyangwa umwumbati uzovamo ubugari n'umuntu yarimye umwumbati w'umuribwa, ninde muntu ashobora kuba yogera yabona inyungu hafi na hafi vuba byihuse? Umwumbati w'umuribwa iyo nawuteye ndawutegereza igihe kingana n'ubwo wateye uw'umurura igihe azawutegereza. Njye umwumbati w'umuribwa ndawusoroma nshira mu mufuka mpita ngemura, nimba ari ku kigo cy'amashuri cyangwa ku isoko ndahita ntwara. Iyo mageze dupima ku munzani tukabara ibiro birimo bakangurira ku mafaranga 400 bakanyishura. Tubeutse ku rundi ruhande, umuntu yarimye umwumbati urura arawusarura awutondore ibishishwa abite uwe awinike mu mazi. Iyo umwumbati wagiye mu mazi uza kuvamo udagifite ireme nka ryarindi wajanyemo, uza kuvamo awanika. Yamara kuwanika, nimba ari ahantu asaruye ibiro 10 by'imyumbati ari buze gushesha agakuramo ubugari, igihe nzoba nahasaruye nk'ibiro bigera nko muri 40 by'imyumbati y'imiribwa kuko genda yipimana n'ibishishwa na ya mata yayo abakirimo no mu bishishwa na ya mazi yose. Hanyuma ya bya biro 10 biramusaba kajyana ku mashini gushesha, nibwo yari ugiye gushesha hari imyumbati itakara kuko ifu iratumuka. Ariko jewe ya ibyabiro nakuye byose nabijanye kandi babiguze byose uko byakabaye nibishishwa barabigurana jewe. Ariko kumbati irura baratonora bakenika mu mazi, nimba tukavamo hari ikintu usizemo bagashira kuzuba akagira ikindi kintu matusiga mu zuba bakajyana mu mashini akagira ikindi kintu gisigara mu mashini yajya gupimisha yafu ifu nayo ntabwo ikiri biro nkuko bisanzwe nkuko napimisha imyumbati yingiye. Tukiri mu kiganiro, ese ubundi imyumbati imiribwa cyangwa imyumbati muri rusange, umwumbati uterwa kugira ngo uhinge imyumbati ni ibiki bisabwa? Ese umwumbati uterwa ku ntera ingana ite? Ese uba ufite ifumbire ingana ite? Icya mbere kugira ngo umuntu ahinge imyumbati, icya mbere cy'ingenzi ni ukuba afite ubutaka uhingamo. Iyo udafite ubutaka urabukodesha, umaze kukodesha ubu bubonye. Hanyuma ikindi gikurikiraho ni ugutunganya bwa butaka mu kubuhinga no mu gushyiramo amafumbire. Hanyuma ifumbire ishobora kujya ku myumbati y'imiribwa cyangwa se n'indi myumbati itari imiribwa yo mu guhinga amafumbire dukoresha baramwe. Ni kuvuga ngo iyo tugiye guhinga ufite ubushobozi ukoresha imvaruganda ugakoresha n'ifumbire isanzwe. Ariko ni kuvuga ngo imvaruganda ijyaho nyuma y'ivyumweru bitatu umuntu amaze gutera umwumbati, ni kuvuga ngo icyo gihe nyuma y'ivyumweru bitatu umwumbati uba wameze wazamutse umaze kugira imizi kugira ngo nushyire imvaruganda wa umwumbati ubashe kwabsorba cyangwa se kununuza ya fumbire y'imvaruganda umuntu azoba ashizemo. Rero kuri iyi fumbire nayo y'imborera akatari gake, bijya bibaho ko hari ibipimo runaka batubwira umuntu akoresha mu gupima, ariko akenshi twebwe nk'abahinzi tutaba tugeze ku ntera zo hejuru ko hari ibikoresho binini tutaba dufite, umuntu aragereranya ugasanga ni ibintu biturimo kwegwe mu maraso nk'ahantu yindi twabyiza. Ari no mpamvu natangiye mvuga ngo biramutse bibaye ngombwa twazajya tubona n'amahugurwa, kuko nk'iza ubu tuvugana ntabwo nakubwira ngo ku giti ngo hagiye harimo ngo ifumbire ngo ibiro ibi n'ibi by'imborera. Imborera ntabwo nyiza, ariko imvaruganda ndayipima kuko mba nayiguze inamenze kandi imvaruganda mbafite ibari nkeya. Ni iki ubona leta yakunganiraho kugira ngo ubuhinzi bwawe bukomere, cyane ko bufite n'igihugu cyacu akamaro, kuko imyumbati ahantu hangana n'igice cya hegitari ntago ari ahantu didase, ntago ari imyumbati ahinga karya, ahubwo ni imyumbati n'ubundi ijya gutunga abana b'abanyarwanda, abaturage b'abanyarwanda ndetse n'igihugu muri rusange bikagiteza imbere, kuko didase atanga imisoro nk'abandi bose nk'abenegihugu. Didase nk'umuntu wamaze kuba umwenegihugu mu buhinzi, n'icyo usaba leta y'u Rwanda yakunganira kugira ngo ubuhinzi bwa butere imbere? Ikintu cya mbere ni usaba leta y'u Rwanda mu by'ukuri nshingiye ku mahirwe atandukanye nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda son excellence Paul Kagame agenda ageza ku rubyiruko mu byiciro bitandukanye,
yewe nashaka mvuge ngo yenda ku nzego bireba sindi bumenye ngese ubu rwego ni uruhe bashobora kuba ari abadepite cyangwa se abasenateri cyangwa se n'abandi bashobora kuba bari mu nzego zifata ibyemezo hari hakwiye gutekerezwaho cyane kuko akenshi uzumva bavuga hari ikigo BDF gifasha urubyiruko rw'abanyarwanda bashoje amashuri bakabura igishoro ariko hari n'abandi bantu baje hano mu Rwanda ku Rwanda rwakinguye amarembo turinjira hari n'abandi bantu bari mu Rwanda iyi saha ntabwo iyo bahamaye ngo urubyiruko rw'abanyarwanda rwashoje amashuri giye ntabwo yesi nojamo kuko ntibonyemera hari anayo mashuri n'amashuri mbanarize simbanarayize mu Rwanda ariko igihe waramuka habaye ukundi kuntu bagatekereza ko batari ko hari n'abandi bantu barimo baza yenda tutazi ngo ejo baraba bagiye kuko iyi saha kuva 2015 giye naho ngiye mu Rwanda ntazi yuko bizogera muri 2023 numva yuko nko muri 2015 tuzaba twatashye Burundi ariko urabona imyaka ibaye myinshi rero ngavuga ngo izi nguvu turimo turakoresha tubaye turimo zirakora zifite ukundi kuntu zishyigikiwe ku rugero rungana n'abandi baje ni b'abanyarwanda gucya tubana duturanye byogenda byunganirana noneho bikazamuka rero ngavuga ngo hatekerezwe kuri uru rubyiruko yenda n'abarundi n'abakongomani ko hano mu Rwanda hari impunzi nyinshi hari n'abava muri za Libya hari naho twagiye twumva bimukira bagiye kuzajya bakura mu Bwongereza enda novuga ngo hategerezwe no kuzindi no kurundi rubyiruko kuyandi mahigwa bavuge ngo ese urubyiruko rw'impunzi ruri mu buhinzi turugenere iki urubyiruko rw'impunzi ruri mu ikoranabuhanga bo tubagenere iki urubyiruko rw'impunzi rubasha kuba rufite izindi mpano za theatre za sport byose tubagenere iki kubunyu buri bose bagenda bazamurana hazovamo bame muri twebwe twumva dukunza u Rwanda dusabe nubwene igihugu mu buryo budasubigwaho usange tubaye n'abanyarwanda ariko mu gihe hakirimo kakantu ko kuvuga ngo BDF irafasha abanyarwanda basoje amashuri kwigira kwasoje amashuri mu bihugu byacu turi hano turimo turakoresha imbaraga nta nkunga nime turimo turabona bizovamo kumva ducitse intege twumve ko hari nk'akantu nyene ka dusigaje inyuma mbo turashima yuko batwakiripe tunabayeho neza nta kibazo ko hari ibihugu bimwe na bimwe udashobora kuba wajamo nibi bikorwa ndi mu mvuga mfite hano ngo mbi nabigira bifite umutekano ikindi kintu dushima bwa mbere biturutse ku ntore zirusha intambwe umugabo w'ikirenga Sonic Sans President wa République du Rwanda Paul Kagame n'abandi bantu bafatanya mu buyobozi abantu bamuri hafi cyane n'abayobozi bacu kuza kugera ku mutwara sibo kuko niyo ngeze ikibazo kuri imbata imbanarimye hakagira ikibazo cyanye no kwibwa n'iki ndagenda nkahamagaye inzego zitukuriye mu mudugudu cyangwa mu isibo bakaba babasha kuvuga ngo ni gute kwa shiraho umutekano ku buryo ibikorwa by'umuntu bidahungabana icyo kintu turagishima cyane ariko habe ikintu cyo gudutera intege kuko iyi saha yo nakabaye umuntu uhinga igice cya gitari nakabaye mvuga ngo naje muri banki nkasaba inguzanyo ariko umutungo utimukanwa ni inzu cyangwa ni ubutaka n'ibindi nk'ibyo ibyo ntabwo nshobora kubibona isa bikanzitira kandi ifite imbaraga n'ibitekerezo ni gute hajyaho nibura banki yajya yitaho bano bantu b'intege nke nkatwe abantu bari muri kategori ziri vulnerable abantu badafite imitungo itimukanwa hajyeho ikigo kimari runaka gishobora kudufasha badukurikirana kuko urebye dusanga abantu bagiye batera imbere cyane urubyiruko cyane rw'abanyarwanda bajya muri banki bagasaba inguzanyo nshobora kuba nafite umutungo utimukanwa ariko data akantiza icyangombwa cy'ubutaka cyangwa se inguzanyo igasabwa yitwa ari watagiye nkayikoresha ariko uyu munsi ngiye w'imunzi imba mu nzu nkodesheje minga mu murima nkodesheje ntabwo byemewe yuko njya gusaba inguzanyo kandi bya bitekerezo nashoboye kwishakamo kuva 2015 kugeza uyu munsi nkaba ndimo ndarima igice cya hegitari ni kuvuga ngo byakabaye byabona iyo nguzanyo noneho bikaba bishobora kuba byazamuka mva no gice cya gitari nkajya no kuri gitari n'eshatu kuko n'iki gice cya gitari mpinga sindakirimisha amaboko yanje uko arabiri n'abanyarwanda shiramo ngaha akazi bakarima nkabahemba ari ukeneye guhembwa ibyaje kurya yo turima tushobora kumuhemba imyumbati cyangwa se ari buhembwe amafaranga niya myumbati ndi buzoshore nkaza nkamuhemba amafaranga nawe akiteza imbere kandi biturutse kuri jewe cyane kuko kizaca ku mbuga nkoranyambaga nka perezida w'u Burundi akabasha kuba yakibona akaba yacyumva n'iki umunsi wa musaba okay perezida wa Republika y'u Burundi ndashimye Evariste navuga ngo twebwe nk'abana b'u Burundi bari mu gihugu cy'u Rwanda katubanze tubasuhuza mu cyubahiro byanyu iyi saha nk'urubyiruko rw'abarundi turi mu gihugu cy'u Rwanda tubashije gutambuza izi ntasho kugira ngo zishike ku Barundi bene wacu barumuna bacu n'abakuru bacu bari mu gihugu cy'u Burundi kandi ni n'umwanya mwiza wo kubabwira yuko ubuzima bwarakomeje turiho tuyi gihugu cy'u Burundi
igihugu cy'u Burundi turagikumbuye. Rero muri aka kanya twashaka dushime uburyo twakiriwe muri iki gihugu cy'u Rwanda. N'uburyo tutagira ikintu kibitwa bivugaho kuko twahageze tusa nkaho nta kintu dufite, ariko uyu munsi bamwe dufite imitungo dufite muri iki gihugu cy'u Rwanda. Kandi bitewe n'ukuntu tubaye mu Rwanda, nizere yuko ko nitunagera mu gihe mwaramuka mubishyizemo uruhare mukaba mwatanga umurongo umeze neza ku buryo dushobora gutaha imitungo tuzayizana ize kubaka igihugu cy'u Burundi. Hanyuma hambavu y'icyo natangiye nshimira abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda n'abaturage b'abanyarwanda uburyo batwakiriye bakadufasha kubaho mu bihe bitari byoroshye. Noneho isaha tuvugana turakomeje urugendo rwacu, imbaraga zacu ntabwo zagaze ziracyakora ziri kubaka igihugu cy'u Rwanda, ariko n'igihugu cy'ubundi turagikumbuye kabisa, turagikumbuye. Kuri bacu barimo barakora ibikorwa byubaka igihugu, nakwe tukaza tugafashanya nabo hano mu Rwanda. Twaharahuye ubumenyi haba ari mu bijyanye n'ikoranabuhanga, haba ari mu kwihugura mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Abenshi twagiye tubona impusha zo gutwara ibinyabiziga n'ibindi byinshi cyane. Ibyo ari byo byose buriya iyo abantu mu kirundi tugira umugani bavuga ngo imiti ikora ikoranye. Turifuza rero yuko imiti ikorana kugira ngo ibashe gukora. Noneho rero kugira ngo iyo ni imvugo ishobora kuba yakumva n'uwari wese, imiti ikora ikoranye. Aka kanya njyewe nk'umuntu akumbuye igihugu cy'u Burundi, ndumva hari byinshi nagikoramo ndamutsinje, hari byinshi namenyeye mu Rwanda ntarinzi ndi mu Burundi, kandi n'ivyo narinzi ndi mu Burundi narabigumanye nta na kimwe nibagiwe, ahubwo byariyongereye. Hanyuma nkanasaba abandi Barundi bagiye bahunga igihugu bitewe n'umutekano mukiri twari dufite icyo gihe, hari abari mu bihugu bitandukanye, yenda si no mu Rwanda honyine. Aka kanya yenda ndavuya kuri iyi mikoro y'Icizo TV kuko ko mpagaze mu Rwanda, ariko hari n'abari mu bindi bihugu. Yenda basaba kugira umutima wo gukunda igihugu cy'amavukiro, kumva ko umuntu aramutse ataje mu gihugu cy'u Burundi ashobora kuba yagira igikorwa akora noneho igihugu cy'u Burundi kikazamuka. Twagiye tubona ibihugu bimwe na bimwe, tujya no kumva ku maraporo mpuzamahanga ibihugu byateye imbere, ibihugu bigenda birutarutana mu iterambere, ugasanga igihugu cy'u Burundi ntabwo kiza ku mwanya wa mbere, ntikinaza no ku mwanya ukurikiyeho. Turifuza rero yuko tuzoza tugafata bwa bumenyi twakuye muri cya gihugu kiza ku mwanya wa mbere, tukabuteranya n'ibwo twakuye mu gihugu kiza ku mwanya ukurikiyeho. Igihugu cy'u Burundi hari imyanya cyo cyakisunikaho kikaja imbere. Hanyuma kandi yenda ikindi kintu hari ukuntu nk'abarundi benshi baba barahungiye mu gihugu bitandukanye, usanga bafite amakenga ku kwibaza ese turamutse dusuye mu Burundi byogenda gute. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Burundi, nosaba yuko ari bikunda hubaho uburyo cyangwa se ukuntu gushoboka umuntu wese yogaragarizwa yuko aramutse atahutse mu gihugu cy'u Burundi ata kibazo yogira. Ibyo tukabishingira kubagiye bafata intambwe ya mbere bagataha mbere yacu. Nimba umuntu yatashe bwa mbere akagira ikibazo ahura nacyo, biratuma uyundi muntu asigaye mu gihugu cy'uhanze avuga ngo reka mbe ndetse ntiharagira ko ngenda ko ntazoba nka runaka. Igihe byaramuka bishitse bano bari gutaha, yaba umwe cyangwa babiri cyangwa barenze, bagataha tukabona bafite umutekano mwiza kuko iyo batashe turabakurikirana. Ibyo bandika ku mbuga nkoranyambaga ibibabaho, ibirare ibitangazamakuru, ibimenyeshamakuru bitandukanye turabyumva. Ubuzima bwakurikiye ku muntu yatashe mu Burundi nibwo bushobora guhamagara umundi muntu asigaye hakujya ati nawe ngwino nta kibazo. Numvise ko yiga n'ikoranabuhanga, amaze kumenya byinshi, gukoresha mudasobwa, kuba yakohereza ubutumwa kuri email bukagera kure, akabasha kubwoherereza abarundi bagenzi be bari kure ababwira uko ameze, ndetse bikaba byaranamufashije kumenya n'andi makuru biciye ku mbuga nkoranyambaga, cyane kuri Leta y'u Rwanda yashyize imbere cyane ikoranabuhanga mu rubyiruko. Hari byinshi twamwigiraho nk'Abanyarwanda, hari byinshi nk'urubyiruko rw'u Rwanda twamwigiraho kubasha kwiteza imbere, kutarindira ku igihugu aricyo kiza kutureba, ahubwo badusange mu bikorwa nk'ibi ngibi, babashe kutwunganira ndetse babashe kudutera inkunga. Ni byinshi mwigiye kuri iki kiganiro, nk'uko bisanzwe rero reka tubashimire, kandi nawe tumushimire cyane ku kiganiro kiza tugiranye. Murakoze cyane. Nange reka nsoze nshimire Icyuzuzo TV kuba mwabashije kudusura muri uyu murima, kandi tunabasabe kuba mwaza komeza iki gikorwa, ntikirangirira hano mu murima kwa Adidas gusa, kuko hari urundi rubyiruko cyangwa se urundi rwaruka ruri no ku bindi bikorwa bitandukanye atari n'uburimyi.
barakeneye nawo kandi abantu babasura mbo kwa munsuye aka kanya bitumye numva ngize ingufu nyinshi kurenza uko nari sanswe meze bitumye numva hari ibintu byinshi nshobora kuba nakwitaho kurenza uko nabikora konsho kuba nari imyumbati nkumva ari ibintu byanje biri ngaho nyene nabirenze ariko ubu nshobora kuvuga ngo nimba umunyamakuru ashobora guhaguruka akaza akasanga mu murima iki ni ikindi kintu kimwe mu byo dushimira leta y'u Rwanda kuko hari ibihugu bidashoboka yuko umunyamakuru atera umutaru ahubwo niyo arimo agenda guca mu muhanda uzabumva ngo bamurashe cyangwa bimeze gute rero ibi byose turabishima tubikomora ku ntore izirusha intambwe nyakubahwa president wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame tudasima kwirahira uyu munsi nubwo atransanga hano mu murima w'imyumbati ariko ndavuga ngo niwe wahageze kuko waje ni intumwa ye iki gihugu cy'u Rwanda hari abanyeshuri twagiye tuva mu Rwanda mu Burundi tuza mu Rwanda bamwe twarashoje za secondaire amandi batarasoza tumaze kugera mu Rwanda UNHCR yabashije kudufasha bamwe bariga ariko ukabona ni ibintu biba biri ku rwego rwo hasi cyane kubujyo gye isa tuvugana ashobora kuvuga ngo ndamuse nkeneye kongera ubumenyi kubwo mfite najya mu ishuri nkasanga hari imbogamizi nyinshi zinzitira za minerivale zirenze none ibigo nabyo bitwishura nk'ikigo kidufasha mu bintu by'amashuri ni kigo bitamezo Shalom International icyo kigo kiravuga ngo tugomba gufasha umwana wiga materinere gusa wiga primere ntitumushaka okay wa mwana wa materinere birashoboka ko azamuka yagira primere bakamukomezanya ariko uwavuye Burundi yiga sogondere ubu ntabwo bamufasha ni kuvuga ngo rero twebwe arantu tugera byi ugasanga nko kuri kijyanye n'uburezi dusa nkaho twapfundikiranwe mu kintu kimeze nk'ingunguru yaje byose iyo ngunguru waramukayikuye umupfuniko akavuga ngo abavuye Burundi mwumva mushaka kwiga noneho tubashiriyeho promotion akuri ya babigenzo se kibyiciro numvise banabikuye ariko arukuntu byabagaho abantu mu byiciro bya mbere bakiga leti kabafasha bakavuga ngo dushize akantu kari buze gufasha umunyeshuri wavuye Burundi atarasoza cyangwa se yanashoje ariko yakomeza kaminuza bagashonga kanu ka promotion nyine karibuze korusha kurenza ugereranyije n'ubushobozi buba busabwa kuko nta bushobozi dufite iki kintu cyaba ari cyiza cyane nibibango umwe yakwa president wa Repubulika amahirwe mwaduhaye ni menshi ibi byose turimo ni byiza byanyu turi mu biganza byanyu ikiganza cyanyu cyabazamuse twumva igicucu cyacu mudukingira izuba mudukingira imbeho n'ibindi mudufashe rwose abanyeshuri bavuye Burundi badashoje kwiga n'abari bashoje za secondaire turakeneye za kaminuza cyo kintu turakibasabye kandi dutegereje igisubizo cyanyu kiza murakoze cyane nkuko mubyumvishe agiye asaba ibintu byinshi uburezi kugira ngo abashe kwagura ubumenyi yakuye Burundi yararangije secondaire intambara irabaza mu Rwanda ajya mu buhinzi hari ibintu byinshi yagiye bitandukana nge yagiye asaba akaba asabanya kuba president wa Repubulika ko bashyiramo imiyaga ya mvugo y'iki gihe y'urubyiruko ngo no gushyiramo imiyaga kugira ngo nibindi babashe kubona uburyo butandukanye bwabafasha ndetse bwanaborohereza kugira ngo babashe kwiteza imbere kandi bateze n'imbere igihugu cyacu cy'u Rwanda kuko imyumbati igice cya gitari ntago azayirya wenyine iyo myumbati nta nubwo azayishyira abagenzi be b'abarundi bavanye Burundi ahubwo itunze n'ubundi abanyarwanda bamwegereye itunze urubyiruko rw'abanyarwanda ruri ku bigo by'amashuri ahabasha kwigurisha ndetse hari byinshi natwe nk'urubyiruko rwo mu Rwanda tugomba kumwigiraho kugira ngo natwe tubashe kwiteza imbere cyane ko umugabane wa Afrika muri rusange muri iyi minsi ikibazo ufite ni ikibazo cy'ibikomoka ku buhinzi ari byo ibiribwa rero kugira nk'umuntu nk'umujene nk'uyu nguyu w'imyaka 25 iyo ari gusaba nk'ibi ngibi cyane ko abisaba igihugu kibasha kumva duhamya tudashidikanya ko ibyifuzo bye bizajya kuri nyakubahwa president wa Repubulika kandi akaba nk'uko ajya bivuga ko imvugo ariyo ngiro bikazaba byarebwaho byakwigwaho n'inama y'abaminisitiri bikaba byashyirwa mu bikorwa hari byinshi yagiye dusaba kuzagaruka ku musoro umwaka utaha ntago tugarukirije aha ngaha tuzagaruka kureba uko abasha kwiteza imbere nk'uko dusura n'ubundi rubyiruko rutandukanye ku rwego rw'igihugu mu turere dutandukanye rero nawe tumwemereye ko tuzagaruka kandi tuzagaruka ari amaze kugera ku iterambere ritandukanye rero reka tugarukiriza aha ikiganiro twagiranye twagikoreye mu murima n'ubundi ya ntero n'imwe yuko ibiganiro byacu ari byigisha bishingiye kubiba bigaragara kuko tuba twacisheho kamera kugira ngo mubashe kubibona icyuzo TV ijwi ry'umuhinzi n'umworozi